ariko ahari yiga yo twagize gutya turakontaktana amafaranga n'iki nayamwohereza yagombaga kunyamamariza kuri filime trailer turayitanga arabibona tukajya tuvugana mba keep in touch buri munsi nkajya mwibutsa cyumweru cya mbere ndabikora ndategereza ndaheba cya kabiri atarabikora ndategereza ngaheba icya gatatu ati team noneho ubu twavuganye tegereza ku cyumweru nibwo filime zawo zisohoka ngategereza ngaheba kwezi kwarashize abira arashira kunzi bazara tunyuze TV aho muherereye mu mpande zose z'isi burasirazuba iburengerazuba amajyaruguru amajyepfo abari mu Rwanda cyane cyane no mu bihugu by'ibituranyi turabasuhuje nkuko mubibona aka kanya turi kumwe n'umuhanzi ni cyamamare babandi bita abahwere arakoze ndabona hari ahantu havuye ubwana niyo mpamvu mbivuze ntago natinyuka kumuvuga kubera yuko kwivuga yaratojwe yatangira twibwira murakoze amazina yanjye nitwa Ishimwe Olivier gusa abantu benshi banzi ku izina rya Kadogo iyo uvuze ngo abantu benshi bakoze ku izina rya Kadogo bashatse kuvuga yuko ayo mazina tuyaza mu bantu bo mu bikoni niko byaba bimeze se Ya uri akadogo nkuko benshi babyumva iyo uvuze kadogo uri muntu ahita yumva ko ari umuntu wo mu gikoni nyine yani rya abantu benshi banze wasanga ndu umutetsi cyane akazi nako mu bwana ntaga ari izina ryo mu bwana impamvu ari ryo banziho nuko ari ryo zina nkoresha cyane mu bintu bijyanye na entertainment tujyanye ahantu heza cyane iyo uvuze aho hantu nanjye mbyumva neza ushatse kuvuga iki waba uri umuhanzi uririmba waba uri umuhanzi ushushanya kuri iki gihe nk'uko bigaragara nta batarabaye abahanzi bose n'abahanzi ariko noneho njye mbirimo nk'umwuka mbirimo indani ntabwo ariko akundi kuvuga ngo uraba umuhanzi wari ku muhanda iki mu buzima busanzwe ndi umukinnyi wa filime irahari nkinamo ari nayo wumva nakuye hiryo zina ngo ni kadogo ni filime bita kadogo series kuri ubu niyo ndi gukinamo gusa n'izindi nyinshi muzitege ziraje buhoro buhoro uze gutyo nivuka yuko koko sinzi ukuntu nagiye kuri YouTube mbona iryo zina ariko ntabwo narinzi ko ari muri uwo mukinnyi ya ni twebwe ya nta biba birenze gusa Ibyo mba mbishimira Imana kuko ahantu iri n'ahantu yazashimishije Ewan ya mu buzima busanzwe gucya no gukora bino rero nabyo nibituruka muri kadogo nyine nawe reba ishusho ya kadogo yambaye gutya ari mu gikoni atetse umbwire ngo uwo mu kadogo yaba ameze ate Isa ni ikirombe. Ikirombe ku bantu baza amasaha. Iyi bayita Swatch Swiss. Iyi ngiyi rwose ntago ihenze ni makeya. Ni amadorari 200 gusa. Amadorari 200 gusa euro yibona nawe ukayambara. Buriya rero ibintu byose ugiye kubibarira mu nka wayatamo. Ariko abahanzi murahebwa abatoto ibyo abatoto by'ububiretse kuko hari n'igihe umuntu aba ari umuhanzi ariko atanavugisha abakobwa hari ukuntu yagize gutya agakwama nyine intama kwaje kumukandagira kuri njyewe rwose abakobwa njye nditinyira ahubwo ntihagira uzantinyura nzamushimira bakunzi bazaratunyuze murabimwumva ubwo nimubona iki kiganiro
aho ngaho mwandike cyane cyane abakobwa akunda kubeshya muhita mumutamaza nababwirije ibaze nababeshye ndababeshye cyangwa ndababeshyeye ntabwo nabimenya ubu nibo bazabitwibwira hanyuma kadogo ubuse ndakwita kadogo nkwita Olivier nkwite nde ikiza nuko wakoresha kadogo kuko ni izina nkunda ni izina nubaha nubwo abantu benshi baba bazi ko ngo kadogo nyina ari izina riciriritse ndarikunda ndaryubaha kuko ni akazi ni izina rimpa umugati niryo rituma mbaho neza nkambara neza Nike nyine sinari ngamije kubamamariza ariko nabo bamenemo agaceri ndabamamarije mwana nge ndakubwira ngo Yesu aba yaragize neza nibindi wari wabona se tegereza urebe umwe akantu se niba uri umurokore igende nawe murabyumva nyine kadogo rero tugarutse kuri filimi mukina twagira ngo mutubwire ubundi objective y'ira filime objective y'ira filime ni ukugaragaza uburyo mu ngo biba bimeze hari ingo zibaho nyinshi nk'umugabo wenda byuka ajya gukora ariko hari n'izindi ngo zibaho umugore aba ari ukora umugore aba ari ufite amafaranga ya ugasanga rero uwo mugore arakandamiza umugabo n'umugabo rimwe na rimwe ugasanga agenda biguru ntege ya hakaba hari undi musore waturutse mu cyaro akazi Kigali afite ikimuzanye ya abantu mujye mwitondera abakozi mukoresha kuko nta wamenya oya oya ariko abazambona batazagira ngo mu buzima oya mu buzima busanzwe ndi umwana mwiza biriya ni ibya filime gusa none se muri ya filime nk'uko bigaragara rero muri iriya filime hari ibice bibiri nshobora kugendera ku marangamutima yanjye cyangwa nkagendera ku mu rwego rwa filime nyine uko mba mbibona kuko byagenda kose hano ku public maze kubona no kugira baba na usanga igitekerezo ya umuntu unshimisha cyane nubundi nyine niwe dukina na role nyinshi urebye na filime niho inyubakiye ukuntu yani mabuja wanjye bita Sariso haranyubukije ejo bundi nagize ahantu numva umuntu ari kuvuga ngo ndashaka ngo utumabuje mbaje utumabuje rahamwe angarashaka ngo Sariso naho ngo bigenda bituruka burya rero si nkubeshye iyo ni imwe muri role nigeze gukina ndayifitinga ebane urebye uburyo nayo ikintu nyemeze narakumanukiye mu isoko nifunze none ako gasoko nari nsanzwe nkazwe mukuntu ariko wakwereka ko nari manutse mu n'ikibodaboda nageze abantu baratangira barancungera nanjye ubwanjye ntangira kugira isoni ariko nyine akazi ni akazi ngezemo imbere gukiniramo urwaro rusaku rwa danje aye bane natwe tumabuje abantu baraturika baraseka iriya sene twayisubiyemo nka kane nakagutumabuje abantu bagaturika bagaseka ntibiyumvishe uburyo kinje kugura utumabuje kandi nari nje kugura utumabuje two guteka nta birenze byose ubundi ni ubushake bw'Imana umuntu agenda bishobozwa nabyo nubwo atabura birantega ya hato na hato ariko ubundi mwana kera bavugaga imvune z'abanzi nkavuga ati njyewe kujya muri ruriya ruganda ngiye nzahita ngafata mpepopo wa papa urabibona ko nifunga ariko ubu nari nzi ko nzaba mfite nk'inyota hano mu ruganda rw'abahanzi ariko umusore wanjye naje kugeramo ntangira kuzunguza umutwe ntabwo biba byoroshye none se filime igiye kumara amezi agera ndumva ari mu 8 twayitangiye bigoranye
kuri ahiti ayumwe mu bantu baduhagarariye bira turastragolinga tugenda dukora buhoro buhoro ibikoresho bigenda biboneka burange naje gusanga ikintu cy'ambere ari ugukorera hamwe twakoreye hamwe tugenda duhuza imbaraga buhoro buhoro sinatinya kuvuga ko ubu urwego turiho ari urwego rushimishije kubera kudacika intege gufatanya ya byose byaradufashije Evan, nagiye kuba ka wa muhanzi ngo basubize intuze mwisaho. Ariko ntago nabivuga. Ndamutse mvuze ngo basubize intuze mwisaho naba nshatse kumwigana kandi wapi. Ariko Message ya mbere natanga ku rubyiruko icya mbere ni ukwashishikariza gukora ikindi natanga ni ukubabwira ngo bahuze imbaraga kuko imbaraga iyo uri umwe gukora ibintu kugira ngo uza successing birakugora ariko iyo muri benshi hari ukuntu biba motiva nyine kuba muri benshi bikabafasha rero bakorere hamwe icyo ni icya mbere ikindi ntibacika intege iyi industry kuyijyamo gucika intege n'iryo kosa rya mbere kuko ushobora kujyamo ukamara imyaka itatu mu bintu bya filime cyangwa umuziki yewe n'umuntu muturanye umuryango kundi muri karitsiye atakuzi umunyuraho agaseka ibyo uba wirukamo ni ibiki gusa uko ugenda ukora ukomeza gukora nta umenya amahirwe y'umuntu hari igihe bizamuka ariko nanone kujya mu gahita ucika intege n'iryo kosa rya mbere nabonye ribamo kugeza ubu ngubu n'ibihe bizazane ushobora kuba mwarahuye byaba ari mu gutangira mwagati ndetse kugeza n'ubu kuko nkeka yuko ntabwo muragera ku rwego wenda rw'abantu bagomba kugeraho ya n'ubundi nk'uko twatangiye ari ibintu bigoranye buhoro buhoro kugera hejuru kuri top Evan ibyo ni icyizere umuntu aba yifitiye rwose gusa bizazane byo ni byinshi n'ibyabura navuga nko mu gutangira urebye filime yacu ku ma episode ya mbere bitewe n'ibikoresho byari bikiri bikeya ari ukuntu abatagaragara neza iki se ariko uko bigenda bizamuka ugenda ubona ko hari karite y'ikintu gihinduka ya nibyo navugaga ngo sinatinya kuvuga ko turi ku rwego rwiza gusa ibizazane ni byinshi kubaka izina ebane birakomeye kugira ngo uzabashe gukurura abantu barebe ibintu byawe icyo kintu cya mbere gikomeye kibaho ugasangamo na bamwe mu bantu wenda wishyura ngo bagukorere promotion amafaranga yo bakayarya bakakubeshya kandi wari uzi ko byibuze ari bo bagiye kugufasha ibyo biba bitangaje nawe rebo urifata ukishyura umuntu okay wenda ari igihe uba wamwishyuye make wakabibona nk'aho mwishyuye make agahita avuga turi ampeti n'udufaranga yampaye ni duke ariko nayo make uba wayavunikiye noneho nibwo umuntu aba agitangira nta mbaraga uba wakagize ntacyo ayo wakishyura yose ubundi mwabivuganye yabyemeye ubundi mba mbona njya akwiye kugukiza ariko nyine ibyo byabayeho ndakeka n'ubu ni imwe mu mpamvu zituma nta brand name nini turagira tuzivuge mu izina se oya nanone guhita ujya ukaraburiza umuntu ntago ari ibintu biri cheke ariko ahari yigayo hari umwe mu basobanuzi gutya twagize gutya turakontaktana amafaranga n'iki nayamwohereza agombaga kunyamamariza kuri filime trailer turayitanga arabibona tukajya tuvugana mba keep in touch buri munsi nkajya mwibutsa cyumweru cya mbere ndabikora ategereza ndaheba
cyakabiri atarabikora ndategereza ngaheba icya gatatu ati timu noneho ubu twavuganye tegereza ku cyumweru nibwo filime zabo zisohoka ndategereza ngaheba kwezi kwarashize abira arashira sanga noneho nama inte bwonyine ibyonyine ubwayo muhamagaza amaze kubonesha cyane yarenze ya yo hago yayarenze kuko namwishiye menshi ako sekundi nimba tarivanga wamuvuze oya naye ndabizi ahari nabo n'iki kiganiro azabimenya kandi azigaye ibintu byo kugira ngo abana babishyura amafaranga aho kugira ngo urya amafaranga y'umuntu kizamuka nkuko bajya nk'ayabari ababa baramamaye bana n'ubundi siko bayafite ari menshi ariko ubonye umwana nk'uyu nguyu arakiringa ntaki ebana ugasanga n'utwo yari afite uraturiye diro wari umwemereye ntuyikoze reka niyo mpamvu ndi gufokasinga kuri icyo kintu nuko bigaragara yuko muri industry y'abantu bakizamuka ni benshi harimo bamwebwe harimo n'abandi wenda ashobora kuba yarakoreye ibyo ngibyo n'abandi n'abandi kuki ubundi utari kumuvuga kugira ngo navugire n'abandi wenda aka kanya ni wowe zaratunyuze tubashije kugeraho na bagenzi bawe bashobora kuzaduhamagara tukajya kubareba cyangwa se niyo tutajya ariko bakavati uratwitangiye kabisa ibyo uvuze ni ukuri na komenti zizagaragara usanga abantu bari kubivuga ati natwe nuko byagenze umuntu mwavumuvuze bite bya Mani sinzi nimba nawe yarabariye amafaranga ariko icyo nzi cyo okay nimba byarambayeho gutyo kandi n'abamukeneraho serivisi benshi n'umuntu mu gihugu n'umuntu ukunzwe umuntu ufite byonyine rebo kugira ngo umuntu yubake Instagram ibifite abafollowers bagera mu 150,000 asa ubundi ubwo mvuze gutyo ntiwamukeka aho ngaho checkinga buriya ni ukuri kubavuza ari batatu n'umwe muri abo nimba atari bose oya ntabwo mvuze ko ari joni ntabwo ari pike nabyo ntabwo mvuze roki se oya roki ntabwo ari njye umuvuze ni wo mufumbuje ariko ya mama re uriya mupapa ndamukunda asobanura neza akora ibintu ku murongo nanjye ubwanjye ndi mu rugo ndi kureba agasobanuye nanjye ndi umufana we kabisa ibyo reka tube tubyore ntago ari we oya ntago ari ni interview nyine ntago ari uku nta nubwo nari naje ibyo bintu mbitekereza ariko buriya nk'uko yabimbwiraga ati miri kubitegura muri kuri liste iki ya ndizera ko n'ubundi ntago yayariye buriya ashobora nko kuzatwamamariza muri 2021 why not bitaba turacyategereje buriya nk'uko abivuze ngo ntagucika intege naho ngaho nyine nicyo bishatse kuvuga hari abantu benshi bakwigishije batuma udacika intege sha ubundi naje gusanga iyi industry uramutse ucitse intege mwana arakara ukikubita hasi cyangwa ugaterura ibuye ukaryikorera wari wabona umuntu wikoreye ibuye atari umuyede icyo ni cyo cyaba kigiye kuba kuko aho bigeze reka mbese reka tumusengere rwose roki mubyeyi shefu w'umugi n'abandi baburetse turagusa tukwinginga dupfukamye baburetse ubundi tuzi ko umuntu asengera abantu bananiranye ariko ntabwo yananiranye buriya mujama nyine buriya nk'uko nabikubwiye ashobora kuba ategereje ko 2021 igera wenda wasanga azi ko aribwo azasohora filime nziza itwika akaba aribwo adushyiraho niyo mpamvu rero n'uruganda rwa filime gusa uriya muci yubatse izina yakoze ibintu bifatika ya muri iyi industry uba ukeneye kugira abantu bafite iyo bageze bagufasha kuko uri wenyine ntabwo wakwifasha ubu nari ndo nkora analyse buhoro nsanga byibuze filime asohoye cyangwa se junior cyangwa nde nko mu kwezi
ishobora kuba ikurikiranwa n'abantu bagera muri miliyoni eshanu byibuze iramutse ikurikiranwe n'abantu nka miliyoni eshatu hakaba harimo miliyoni y'abataye telekomande bakareba iyo publicite yanyu sha walaye muri iyo miliyoni y'abataye telekomande haramutse habuzemo nk'abantu nk'ibihumbi bine gutyo bafungura iyo filime bakareba iki ntabwo babura kandi nyine iyo bayifunguye hari benshi bahita baba attract kuri yo ushobora gusanga nk'abo bantu ibihumbi bine cyangwa bitanu bibiri bise bivuga ngo filime ntizongera kunshika ibyo bibiri iyo bifashe bigasharinga inshuti n'abavandimwe ibizamuka ariko nyine iyo umukomye akantu gutyo nshi akagenda akituriza nk'uko nabivuze ndi umusore ushima imana ntabwo nabura kukarenzaho ndacyaruye ndi ingaragu agaterime k'ubusore numvise basigaye bakita abasore bagumiwe nawe byaba biri muri ubwo buryo oreya rero ji yanjye nta musore ujya ugumirwa ibyo ntibibaho ahubwo mwebwe ejo bundi nzumva mwavuze ngo umusore yaheze ku ishiga none se arayara ku ishiga baramushaka ariko nanone se ubwo umusore ubyize imyaka nka 45 uwo muntu ntaba yaragumiwe n'ubundi ntiyahambanwe ikara hari igihe aba atarakitekerezaho hari igihe aba nta gahunda aragira i Kigali kandi umukobwa we wagize iyo myaka kuki bavuga ko yagumiwe abakobwa b'inshuti zanjye bose ndabashuhuje nyine ibi bintu ntago ari njye ubivuze ku giti cyanjye ni kadogo noneho ntabwo mvuze mu izina rya Olivier ufite umukunzi se umukunzi no nta mukunzi mfite kereka nimba ari abakunzi bakunda akadogo muri rusange nka filime nkina ariko in life nta mukunzi mfite uramuteganya se basi yani kuri rwose imana iramutse igize gutyo ikankaraga umukunzi ubu se ni gute ntabyakira aba ari akurambageza kubera akadogo ibaze kwera umukobwa ndambageza oya narababuze ahubwo wagira ngo narayikinnye n'abateganyaga kuza bahita bagenda ntabwo nzi impamvu ariko kado tugarutse wenda turacyari mu buzima bwawe ni ikihe kintu waba warakoze mu bwana bwawe cyangwa se niyo waba ukoze ikintu wumva cya sikandari wakoze ukava n'uburyo wicara ukava ati kandi urabizi ko ngo ku munsi w'imperuka nyine ngo imana izagera gutya ngo ifate videwo zose uko yakazifashe imurika hari ibaza icyo kintu kiramutse bro ikintu cya mbere kintera ubwoba ni uko imana ishobora kuzerekana videwo yanjye ndi kumwe n'ababyeyi banjye cyangwa amahumi yanjye byibuze izamfate interure nka injyane nko mu budage aba ariho yerekanira videwo zanjye shaka umuntu aba yarakoze byinshi mu buzima akaririmba ngo nakoze amabara oya ntago ari amabara ndavuga ibyiza bro hari igihe imana yakwereka ibyiza byawe byinshi wakoze ishema rikakurenga muri bagenzi bawe niyo mpamvu mvuga ngo izanira ariko ababyeyi icyo kintu bashaka nicyo bashaka ariko nanone tunezeze abantu ariko ntitubanezeze ku rwego rwo hejuru kuko iyo habaye agakesi gatoya bababara cyane urakoze kudupfunyikira oya nanone ntabwo nabapfunyikira ntabwo ndi nka wa muhanzi bro niwe uvuga ngo mwishashe ibintu uzabishake ngiye kukubaza ikibazo uzajya uhita unsubiza nutinda ubwo biraba bivuze yuko atari byo nta minota ni amasegonda ni nk'isegonda naryo ntaririmo ni amatsiyerisi no kwifata biremewe oya nta birimo kwifata byo kwifata ni n'ubusitarimo twagiye kadogo akunda kurya umukunzi we nini nta mukunzi agira karame oya twakomeje kadogo ubyutse mu gitondo ni ikihe kintu cya mbere ubanza gukora iyo mbyutse mu gitondo ndamanza nkafata telefone nkareba isaha hanyuma se namara kureba isaha mpita mbyuka nkoga nkajya mu kazi kadogo hagati y'inzoga n'abakobwa ukundi ni ukuri muri byose nta na kimwe nkunda hagati y'imana na shetani nkunda imana biranshiranye
nzabikubaza ubuta kuko ndabona ikiganiro cyose dukoze harimo ibintu byinshi mbeshye kabisa. Nese bavuze kugusubiza direct. Impamvu mbivuze nuko nimugoroba mu modoka nakubonye. Harimo umwarimu banyiriza. Ako reka ariko rero nge ikibazo cy'abantu ni kimwe. Umuntu arafata ya harifuta abantu. Oya. Uriya nari muhaye lift nyine. Iwanyu mufite abakobwa bangahe b'inzobe? Mu rugo dufite abakobwa babiri b'inzobe. Harimo umwe muri abo ngabo. Nicyo bishatse kuvuga. Amutipe rero. Nta nubwo njyewe nzi icyo ugambiriye mu by'ukuri. Kuko hari ahantu uri kugera urashaka kunyemeza ikintu njye ubwanjye kitari cyo. Ni nko kumpatiriza ngo vuga ngo ufite sheri. Uvuga ngo ufite sheri. Bro. Tumaze kuryamana n'abakobwa banga. Ni ukuri kose ndi imanzi. Imana biguheremo umugisha. Hanyuma rero tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Kadogo twagira ngo ugire icyo usaba abafana ba Kadogo Series ndetse n'abafana bawe muri rusange. Yeah, ikintu nasaba abafana ba Kadogo Series cya mbere. Yebandi ni inkunga zabo. Kuba videos. Buri inkunga yose ntago ari amafaranga. Kuba video isohotse ebandi ukajyaho ukayireba, ugakora like, ugakora comment, noneho ugakora sharing, ugayisharinga muri bagenzi bawe ati murebe Kadogo yasohotse kiniki. Yo niyo nkunga ya mbere ikomeye. Nibyo nasaba abafana banye na buri muntu wari we wese ureba Kadogo. Icyo kintu ndamusabye kabisa, please mukidukorere. Kandi utarakora subscribe ebandi nk'amasinya nyine barabyumva. Buriya umuntu wakwima sabu nta nubwo yaguha amazi. Kandi buriya wakwimye amazi ntiyaguha n'ubushera. N'utaguha ubushera buriya ntiyaguha inzoga. Utaguha inzoga ntiyaguha umuvinyo. Ubwo nyine babyumve. Kadogo, icyo basaba ni ugukora subscribe kuri Kadogo Series. Si nawe gusa, mujye no kuri Zaratunyuze TV. Iki kiganiro abari kukibona n'abandi bose muzagenda mubona ibiganiro bigiye bitandukanye biri kuri Zaratunyuze TV. Shene ni iz'abahungu banyu, ni iz'inshuti zanyu. Ni ukugira ngo twiteze imbere. Kandi buriya nta kintu cyiza nko kubona umuntu uzi ndetse n'uwutazi. Buriya iyo uzi ko hari icyo wakoze kugira ngo atere imbere biragushimisha. Ni wa mugisha nyine tuba tuvuga. Imana igenda itanga iha abantu. Kadogo rero turagushimiye. Ya, murakoze cyane. Ako abakobwa ni inshuti zanjye, ntazagira untera amabuye. Rokiwe ni inshuti yanjye cyane kandi bro. Respect to you, ndakubaha. Uri umuntu w'umuligent. Uri umuntu ufite ikintu yubatse. Wubatse izina kuri rwa rwego umuntu atakekaga. Wakoze ibintu byinshi ebane. Kuri njye ndakubaha kabisa. Kandi nibyo ukora biranyaspira. Ntabwo ibyo natinya kubivuga kabisa. Roki buriya ni umuntu w'umugabo nyine. Ni umuntu w'umugabo. Sawa, ciao.